Tukabatazi mikoreho ijuru. Kakavuga ati mumpakanya nicare hano. Ngo Yesu aravuga ati mwihindana. Nabishaye iyo nyuma birabageraho. Mwigwanira ku ruhimbi nabisha utazi mikorero y'ijuru. Ngo aravuga ngo haje n'abinyabihu. Kandi abinyabihu bajya amafi ane. Kandi ntabwo agezeyo. Sezerera abantu batahe wenda hajya bino bajya biki. Ngo Yesu aramubwira ati ntabwo uzi mikorere n'amategeko ayobora ijuru. Rufonsa rarya, Japora rye, mushumba rye, na madamu warye, kuko nabishimiye, mwishaza abantu barye. Bamuhetse, ngwino ngwino ngwino, ngo bazana umurwayi bamuhetse. Ndabatangariza ko kuri uyu wa gatatu, harakora imbaraga. Harakora imbaraga zidasanzwe. Hari ibirakoreka hano, hari n'ibirakoreka imuhira. Hari nibirakoreka muri biro kandi bikubera uko wizeye. Muramvugira ngo amen. Haleluya, haleluya. Uza amategeko ayobora ijuru. Ngo igihe bageze hanze. Igihe bageze hanze. Muvuge ngo igihe bageze hanze. Amategeko y'icyo gihugu yavugaga ko umuntu wasenye yundi inzu afungwa imyaka 10 agatanga niza hawe. Duha amatwi yo kumva, duhe imitima yakira, buri muntu wese mwami abone umugabane we, kandi haboneke impinduka. Turaguhamagaye, oh turaguhamagaye ngo uzubane natwe, turirukana imbaraga z'umwijima, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turasenze kugira ngo za kirogoya zose zihagarare, ahubwo umwuka wera abaye umusobanuzi, kandi buri muntu wese asobanukirwe icyo umushakaho. Urakoze Mana kuri kumwe natwe. Urakoze Mwami ko ugiye guhumuriza imitima. Urakoze Mwami kugiye kuvura imvune ziri mu mitima. Kugiye Mwami gukora ibintu bidasanzwe kubw'ijambo ryawe. Urakoze Mana kubyumvise kandi bikoze mu izina rya Yesu. Amen. Yesu nashimwe. Mwami Yesu nashimwe. Turabashimiye ko mwasenze tukagera ino. Ubu n'ubuntu bw'Imana. Ntabwo biba byoroshye, ariko kuba mwasenze amasengesho yanyu agatuma tugera ino, mukaduha n'akanya banyakubaha abashumba. Bino numvishe nabashimira, ariko namwe niba mwishimiye nimwihamashe muyongere, ntacyo bitwaye. Abera rero barabatashya, mubishoboye mwakwakira intashyo z'abera. Turasoma ijambo ry'Imana. Twifuje gusoma ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice ni bitanu, umurongo ni wa 10. Ibice bitanu, umurongo w'icumi. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice bitanu, umurongo w'icumi. Nsubiyemo kenshi kugira ngo uwibagirwa kamubaza bati basomye he. Hari igihe byagira icyo bimarira n'utaje. Nuko Abayuda babwirukishijwe bati dore uyu munsi ni isabato, kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe. Turasubiramo. Nuko Abayuda babwirukishijwe bati dore uyu munsi ni isabato,
kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe. Nawe arabasubiza ati, uwankishije niwe wambwiye ati ikorera uburiri bwawe ugende. Baramubaza bati, uwo muntu ninde wakubwiye ngo wikorere uburiri ugende? Ariko uwakijijwe ntiyamenya uwo ari we, kuko Yesu yari yigendeye kandi hari abantu benshi. Mu gitabo cya Yobu ibice 38, Yobu 38 hari ijambo ryiza naho ryafasha imitima yacu. Umurongo nuwa 38, umurongo nuwa 33. Uzi amategeko ayobora ijuru, wabasha gusohoza ubutware bwayo uri ku isi? Nimubishobora muvuge ngo amen. Uyu murwayi yarwaye, hari amategeko ari ku kidendezi avuga ngo amazi niyihinduriza urajyamo bwa mbere arakira. Reka nsubiremo, hari amategeko agenga ikidendezi, noneho akomeza gutegereza ayo mategeko agenga ikidendezi. Haleluya, yemwe haleluya. Naho hari amategeko ayobora ijuru ari gukore mu kanya. Reka nsubiremo urugendo rwamvunye. Iwe yametirije amategeko ayobora ikidendezi, ntiyamenya ko mu mwanya uraza hari andi mategeko ayobora ijuru ari bukore kugira ngo akire. Amaso ayahanga ikidendezi, kandi uri hejuru y'ikidendezi ari bugufi. Biro mwicaranye ngo kura amaso ku byo wamenyereye. Kura amaso ku byo wamenyereye. Aya masengesho hashobora gukora amategeko utazi, kuko uwagutoranije n'uwo kwizerwa habasha gukora imbaraga utazi, habasha gukora ububasha utazi, habasha gukora ubushobozi utazi. Ndabizi ko hari ibyo wamenyereye. Murihangana mumvugire ngo amen. Ariko hejuru y'ibyo wamenyereye no hejuru y'amategeko wamenyeye, hari amategeko ayobora iki ijuru. Kandi muyo wize ayo ntarimo, kandi bahorana udushya bitewe n'uko bakwishimiye. Araryama, ijisho arihangamo, aje kubona abona Yesu aturutse nk'ahari. Aramubwira ati, amakuru wa murwayi we. Murwayi aramubwira ati, aho tugeze nge ntabwo ntaha, nge mbaha abanzana barananiwe bamaze kunanirwa. Cyokora Hoziyana inuherera uburiri ubwombaha, ntegereje ko amazi yihinduriza. Ariko haleluya, ndabizi ko utegereje byinshi, ariko ashobora kuba mu byo utegereje n'inzira utegereje atari zo Yesu aranyuramo. Wakaba yateguye inzira
igusiriprona igutungura kugira ngo uhore uravuga ngo ni umwana. Komba kunze mwavuga ngo amen. Nakubwiye ngo ndabona urakuze, ufite imyaka myinshi, ufite ibyo wamenye mu madini usengeramo n'amatorero, ufite uko mubikora pratikoma mukabyubahiriza kugira ngo Imana ibumvire, ndetse mufite ibyo mugize. Ariko ngitangazo nzanye nuko gusenga kwacu kugira ngo kuvuga ngo ubwami bw'Imana buze, maze hejuru y'amategeko wamenye hakore amategeko ayobora ijuru, kuko ari mu isi yo aratubabaza cyane, ariko iyo ari mu ijuru biragera. Aramubwiye ati amazi atihindurije, wowe umenyeye ko yihinduriza, sindakora ibyo umenyeye, ahubwo mu butware n'ubushobozi mfite wizeye kukira. Aravuga ati uyu munsi sinakira parce que unjugunyamo ntawuhari. Ntabwo yari azi amategeko ayobora ijuru kwiyubuza bakujugunyamo. Ijuru ribikora ku buntu, girengaye kadutuze gatoya. Haleluya, yemwe haleluya. Ntabwo ndi kumva haleluya. Hejuru hariya haleluya. Ubikibatinjije gufashwa n'amategeko mwamenyeye, ariko ikiratuma mufashwa n'amategeko ayobora ijuru ari bugutunguza imikorere, ugasanga ibyo wari wapanze sibyo bikozwe, ahubwo hagakora iby'ijuru ryapanze. Kuko aya masengesho yo kuwa gatatu ubu mu ijuru bayiteguye, bapanze ibyo barakora, bapanze uwo barakorana, bapanze ibyo baradukorera, bapanze uko barakora. Impamvu uyu mwanya wa none nguhamagariye gutega amatwi, tegereza imikorere y'Imana. Witegereze imikorere y'ikidendezi, tegereze imikorere y'Imana. Ati korera uburiri. Noneho mu bamusuye hakaba harimo abubahiriza isabato, ubwo baramwigisha bati rero umve Jean Pierre, niyo wakira ukazabara amatariki ukabona ni ku isabato, uzarekukira ejo. Dore turakwiyamye kutazi ibintu by'amategeko ayobora itini ryacu, ko wabona ukize ku isabato ugahita utaha, uzareka utahe nk'ejo. Aguma nayo mbwiriwe muri kumwe ngo mu ijuru hari amategeko ayobora ijuru, hari amategeko ayobora ijuru azakorere mu isi, azakorere mu iri teraniro, icyambi ijuru rikaza rigakorera. Wabona udutegeko twose wamenyeye ridusiribanze, hagakora itegeko risha rivuga ngo utagiye mu kidendezi udatose. Abandi iyo bajyagamo kuko bafite ubajugunyamo, babaga bafite derechange barambara bavuyemo. Iwe rero ntiyari ugira n'uwamuzaniye ako guhinduranya. Aramubwira ati kangukorera igitangaza udatose, utagiye mu mategeko y'abantu, udashongonotse. Muravugira ngo amena, ikorera uburi rugende. Abagize ute bashuka abayikoreye uburiri. Ubwo hanze protokole z'amadini zirahari, umufarisayo yakamesheje, ntazi uko bakizwa, ntazi amategeko ayobora ijuru, ntazi ko Yesu ari gukora imirimo yo hirya. Ubwo ahubwo abari umwo mu rusengero naho imirimo yo hirya iri gukoreka, ntabyazi
aba huye numuntu ati wakoza mahano ah uwakijijwa ati ah 38 mbajyamye hagati none ndatomboye mbonye mpakurutsa uravuze ngo nakoza mahano tenahabwa bishoboka batigenda urahura n'abatambyi bakuru barakugira intama imwe watura wakwihangana ugatura barabwira tumva mbabwire kubera ko imuhira batazi imikorere yakoze ku kidendezi kandi wancishije akabashaka ko famiye imenye imirimo y'Imana yambwiye ngo simbuture ntajye zimuhira arashaka ko bamenya ko nasanze humura ntaho ndakoramo ahubwo mukanya ngiye hanze ntoragura agatelefone gato urumva rake aze nkamushye twibaga kera tutari twakira tutari twakizwa uno twabaye abashumba urumva bya nibwo bishobora buvuge ngo amen ariko ko mbakunze mwavuga ngo hari imikorere y'ijuru itandukanye n'imikorere y'isi kuki turi hano rero suko Yesu yaje gusenya amategeko ayobora ibihu ahubwo yaje kubikomeza afite imbaraga zo gukora ibiri hejuru y'amategeko agenga ikidendezi ugakira udatose ugakira utavunitse ugakira refasi ya fira ugakira no mu rugo bakabimenya abizeye imikorere y'Imana bavuge ngo amen njyewe ndi kumva Imana ngo barakomeje asanga urabona aba bantu ni bakuru arabwira ati ntimunyibazeho iby'amaboko yanyu yananiwe nahuye n'umugabo wabikoze baravuga bati turabyumva ne avant de faire ça il faut méditer vous avez oublié que aujourd'hui c'est le sabbat ari sabato wabyibagiwe aravuga ati ntaho nabyibagiwe uri hejuru y'isabato akaba hejuru y'ikidendezi akaba hejuru y'abakomeye akaba hejuru y'abafarisayi akaba hejuru y'abasadukayi akaba hejuru y'amategeko akaba yarayahaye Mose arambwiye ngo ubu buriri mbugerani muhira mbabwire uwo twahuye mbabwire uko akora mbabwire uko avuga mbabwire uko ategeka mbabwire uko akiza mbabwire uko yankishije maze nabo bamwakire ngiriwe mwicaranye ngo imuhira urahagerana iki musubize ngo ndahagerana uburiri na maze iminsi ndyamyeho imana igukure ku buriri hari ikigerageza wasasiye warashashe ngo sivuba warashashe ngo ntibizakemuka vuba murambabarira njye ndi kumva amavuta menshi warashashe ngo ntuzatabagwa vuba warashashe ngo ntuzasimbuka vuba warashashe ngo harabazaza bagutabare ariko uyu munsi ku wa gatatu isaa 6:40 Yesu aratangaje ngo hagiye gukora amategeko ayobora ijoro Imani shim. Imani shimwe. Imana ni shimwe. Ngware gutse nkaha. Abari muhira bati muze murebe ishano ryaguye. Abana basigaye muhira. Bati yikoreye uburiri. Ubwo famiye zo zari zagiye mu isabato nyine
none imana ntiyakorera mu isabato ikorera ku kidendeze ndi kuvuga imana ikora utanari hano hari imana ibasha gukora uri hano ukumva mu rugo byakoretse bakaguterefona ngo ngwino wahoraga ku buriri wahoraga ryamye wari umaze 38 birashoboka ntibishoboka amategeko ayobora iki akuraho amategeko y'ikidendezi ayo mategeko ayobora ijuru akuragaho amategeko yo mu bitaro akayakomeza akavuga ngo mvuko mvuganye na nibyo ba muganga banziye kutarakira kira mu izina rya nde aya mategeko ayobora ijuru niyo yakoze ubwo wari ugeze muri gereza birabujijwe ko ababana n'ubumuga bwo mu mutwe bagemura ariko ijuru ryategetse ayo mategeko y'abaragemura arahava hakagemura ababana n'ubwo bumuga kugira ngo umenye ko ijuru ryagize ute ryakoze munyigingira imana ikorere hano imana ivugire hano imana ibyirengagize ikorera abumva yakorera habatere haleluya jeremate fakiyada njyewe ndi kumva imbaraga z'imana njye ndi kumva imbaraga z'imana kandi ndi kuzumva muri rusengero ndi kumva gukora kw'imana va ku byo wamenyeye hari agasha k'imana va ku by'ikidendezi ngo bagusunikiramo ntimenyerwa ngo batuma ku mubyeyi bati rero taha iyo sabato buyiretse utahe sindahengire ndi bati ngo inuje kureba ibiri muhira areruye ngo haguruka tate haguruka ngo ture akira ngo araza aravuga ati se mwana wanjye wa muntu we ko wishe isabato aravuga ati wa mubyeyi wahubwo ko ari weho wayishe ntaho wamenye iyo barakirira mbo munyihanganire iyi mikorere y'ijuru yamanutse mu rusengero mumvugire ngo imanuke nimusenga muvuge ngo ubwami bwawe bugire ute njyewe ndi kubatereta mwokabyara mwinginga ijuru rikorere hano urumva iby'amategeko umenyeye bitarimo bigeze bamanuka muramvugira ngo amen ndi kuvuga imana iguha n'iby'amategeko atakwemerera n'iby'isi itakwemerera ijuru ryamanutse amategeko ayobora kubyara yavugaga ko umuntu abyara ataragira 90 ubwo ngeze kwa Sara agize 80 aje gutekinika aravuga ngo deja termine sinkibyaye umwuka aramubwira ngo wigendera ku mategeko ya Aburahamu na batera mu ijuru hari amategeko ayobora ijuru yaravuze ngo uzororoka uzagwe aravuga ati amategeko yo kwa muganga ntabwo anyemerera 90 umwuka aramubwira ati sindi kwa muganga ninje waramye abaganga umva uko mvuganye nawe uzabyara hadakoze amategeko y'isi hazakora amategeko y'ijuru arahari ntayahari barizwe mwicaranye ngo uzamategeko ayobora ijuru
amategeko ayobora ijuru aravuga ngo nubwo ufite 90 sama byara heka tuma nayobora ijuru nimusenge ijuru rimanuke baratekinika nkuko nawe uri gutekinika bafata kahagari karaho mu rugo bakorosa amasezerano yose ijuru ravuga ngo ibyo mutekinika zinda nabyubahiriza njewe nziko uzabyara mu myaka 90 Sara arasama aravuga ngo mwami mbabarira ntinarinzi ko amategeko ayobora ijuru nuwavuye mu mihango ayisubiramo kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro mbabarira utwo mvuze ni duto umukobwa witwa Maria atarabonana n'umugabo mureke mvuga itegeko riyobora ijuru ijuru yamubwira ngo gurira imyenda y'uruhinja aravuga ngo mu mategeko agenga abakobwa dushobora kubyara nge ndimo ndavuga icyo twaje gukora aha aba tutari kumwe mwihangane ubutaha nzabaganiriza ibindi ariko uyu munsi napanze kandi umwuka yabapangiye kubabwira ko hari amategeko ayobora ijuru anyuze inzira aho zitari agakora ibyananiranye ibidashobokera abantu akabikora irahabiye va mu byo wamenye wibara amezi 9 yo yashiraho narindwi ubaha hari uwavukiye arindwi ko mumwa narindwi ariko mfite amakime n'imbaraga hanzo kanumva ibyo by'icyenda ryanyu sinabitegereje Imana ntiyabitegereje yaravuze iti mwana vuka kare mfite abavukiye icyenda ndusha imbaraga na kandi baravukiye icyenda ayo ni amategeko ayobora iki ijoro tugiye gusenga hakora ijuru isi yarakurenganije isi yagupangiye nabi isi hari ibyo mvuga ari byo Yesu yantumye ngo baramubwira ngo amategeko ntabyemera ngo uwakishijwe aravuga ngo ntabwo abyemera ariko kuko Uwiteka anyishimira yabyemeye ndi kuvuga abantu Imana yishimira ibaha nabyo amategeko atabemere amategeko agenga inzu z'imbohe ndumva ko hari abazirinda n'abaziyobora bari kwanteza amatwi avuga ko nta muntu utaha batamusezereye ariko ijuru ryigeze ryishimira uwitwa Petero biri umwana mwicaranye uti ijuru rikwishimira ijuru rikwishimira yoga mubwire ngo shaka icyo wakora rikwishimira shaka ikintu cyatuma ijuru rikwishimira ibindi mushake ubwami no gukiranuka ibindi cumi na batandatu baraha amategeko ayobora ingufuri nta ngufuri yikingura amategeko ayobora ingufuri ni ugushyiramo urufunguzo amategeko ayobora ijuru ukinga ndihagire ugira ute yakinga ndihagire yakingura ndihagire ijuru ryatabaye uva mu nzu y'imbohe batakugemuriye urabyumva ntabwo ubyumva impamvu mudafashwa ndayizi muri mu mategeko ayobora isi ngo nzasura ngo ngemure ngo njyane ibisorori bine ngo nterete ngo ntange icyabiri ngo nta jamais de l'Afrique même de l'Amérique iyo amategeko ayobora ijuru yaje birikora muri iki cyumba turimo cy'Inyarugenge ndi guhamagara data ngo hakore amategeko ayobora iki ijuru kandi hari abo bira
bari gusenga abataramenye amategeko y'urujuru umva Petero arakomanze aravuga ngo umuzima ageze aravuga ngo Mariko ngo musubize yo guno muzima arababwira ngo ndebye neza mbona ni Petero baramubaza ngo ukinguriwe nani aravuga ngo uyu munsi ntabwo hakoze amategeko agenga gereza hakoze amategeko ayobora ijuru marayika murinzi niwe waje amfata ukuboko anyuza kubona ari gutereta anyuza kubona ari kwinginga anyuza kubona ari guharuswa anyuza kuba ari kunsubizamo anyuza kuba ari kunkubita anyuza umvuku ndutate amategeko ayobora ijuru atavogerwa nta suivi yacyo nta kuvuga ngo umugororwa yatorotse abize bibiliya mwigeze mwumva bajya kumugarura baravuze ngo wafunguwe n'ijuru tuzafunga abandi Petero aravuga ngo sindihisha iya nkuyemo nimunsubizamo izongera inkuremo binyogorera ku bandi kuko ijuru ryari ryatangaje ngo aho bigeze abo nishimira abo nkunda abansengana umwete muramvugira ngo amena nzaje mbakingurira n'igihe mutabakinguri mwanyemerera mukavuga ngo amen ibyo ntago mubyumvishe ngiye kuvuga amategeko agenga intambara amategeko agenga intambara kuva isi ibayeho avuga ko nta muntu umwe wakubita warwanya abasirikari 600 ari sanzarume atagira intwaro uyo ngeze kwa Yerisa baraza bagandika ku musozi ngo duteye Elisa ijuru riramubwira ngo uyu munsi ntiturwana mu buryo bw'abantu ahubwo turarwana mu buryo bw'umwuka n'ijuru rirarwana hagarara utuze wicecekere urakubita ibikurusha imbaraga ngo hakaba uwitwa Gehazi utaza amategeko ayobora ijuru ngo abarirutse ati nje mbaye ndagenda ntabwo ngiye gupfugwa rubanda ngo Elisa aramugarura ati kuhunga ahavuga ngo yanabo kudemerite harakuriya musozi batkumara ngo ijuru yavuga ritumva ko mvuganye na tutinye ndi kumwe na uyu munsi kuwa gatatu ntimugwana mu buryo bw'abantu ndarwana ndi Imana hagarara tuzu shika ngo Elisa aravuga ati ndagushimye mwami ko uyu munsi hatarakora amategeko y'intambara yo mwisi Gehazi aravuga ati nsezerera nk'uko umeze nye ubwo ukuraho uzi ko igihunyira kirakwica uzi ko injangwe zarayi wawe zirarara zikuriye kandi ninda y'injangwe ntiyajamwe umugabo ungana nawe buri uzi ko yanyoni yavugirije ngo uzi ko yarije kugushikira kandi inyoni ntiyashobora n'ikirayi buri uzi kuko kuguru kurara kuhavuye kandi uzi ko nuko igikeri ntikwahavuye buri uzi ko imodoka irarari guhiritse kandi nizitarimo ubusa nti nizirimo ubusa ntizahirimye kanzwe zirimo abashoferi buri uzi ko inzara izakwica kandi wavuye iriya mu cyaro uri kubunza amasambusa n'ibiskwitu none ugeze kuri Vewiti ntiwari wafashwa nuko abantu bataza amategeko ayobora ijuru akora buri uzi ko umugabo wawe azaguta kandi n'ubundi yagushatse usa nanjye uri umuntwari wa karahabutaka arenga inzobe nyinshi aragushaka ariko buri uri guhamagara uteze urihe komenya uranta se ku musadaravi abantu batazi amategeko ayobora ijuru uko akora iravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa hari ubwiza Imana iguha akabona uruta benshi ni ko umuntu yaririmbye ngo urabaruta uruta inzobe ikeye undi muhanzi aravuga ngo genda rwanda uri nziza uruta n'amahanga yose icyo mbakanguriye mumenye ko mwaya amasengesho mwajemo muvuge ngo amen mwaje ngo hakore amategeko ayobora ijuru akore arorere muzi ntwaro nyinshi ubu ibihugu biri ku isi byose muri Amerika
ntigira intwaro yakoze icyo gihe intwaro yitwa ubuhumyi ntizigira uruganda zicurirwamo zibiriye iwacu niyo mpamvu muriho ariko n'ubiri gukora Jean Paul haleluya ubu hari intwaro iri gukora yitwa ubuhumyi niyo mpamvu uriho hari ibyakubuze kandi uhari ibyo byakubuze uhari biterwa nuko hakoze intwaro ibibwira ngo huma birahuma ubaho birahuma urashaka birahuma ugura imodoka birahuma urabyara birahuma ushyiramo impeta byari bigize ute byari bihuma impamvu uriho hari iyo ntwari iri gukora niyo mpamvu uri mu biro batabishaka bija kukugeraho iti bigahuma bikaja handi bagatera amahembe iti agahuma akaja handi hagatera refasi ya keremadoda esantori ya dovika bikaja handi bati mu mutego ubutaka buva kumva bugahuma ukabakabishiraho utaranyura ahuranyura hakaba hera inkuba zigakubita inkuba zigakubita zigahuma zigakubita hutari kandi ahuri zihari uyu munsi mushimire Yesu wateguye iyo ntwaro abayishimiye bahaguruke batere haleluya imana iraha kuki duhari birahumye kuki duhari mwana wama birahumye mukecuru kuki uhari kuki wabyaye badashaka haleluya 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 bwiriwe mwicaranye ngo iyo ntwari iracakora iracagira ute irahari ntayo n'uyu munsi kore zamura ukuboko kw'iburyo n'uyu munsi igira ute bakubure bagira ute bakubure uhari bakubure uhari bikubure uhari iyo ntwari igere no ku ishuri bamubure kandi ahari iyo ntwari igere ku mutware wawe bamubure kandi ahari kandi agize ute nta bantu bake bari mu mwuka bavuge ngo imana iri ku kazi ibyo amategeko yo mu isi ntabyemera niyo mpamvu nishira mu bintu wize nturafashwa va ku giti hari imana amategeko agenga amateraniro yavugaga ko abantu baza bakicara mu materaniro bose bakicara kuva kuri muzehe hanyuma protokole zigakora akomansa pari Claude n'abandi n'abandi umugore amenya ko harakora itegeko riyobarije ngo babona turutse nka bati se kuticara ntabwo uzi uko bisha ati mwe ntabwo muzi ukuntu uwiteka arakora bateze kugeze ku ruhimbi ati uyu munsi harakora itegeko riyobora ijuru none ugeze naho abasangwa baticara ati mwitonde cyane ngo abageze acaragara ngo ahagarara ngaho ngo Yesu aravuga ati nta tegeko ryemeraga ko umuntu uri kuva akora ku mutambyi ariko umunsi ijuru ryamanutse baravuga ngo kuko tugukunze mada kuko tugukunze ngenda gukunda cyane nubwo uri kuva nkoraho nziyuhagira ariko nkoraho aravuga ati se n'abatari kuva ko bataragukoraho namubwira ngo nakwishimiye nakwikundi nkoraho ngo agikozeho arakira Yesu aravuga ati ninde unkozeho baravuga bati ubwo ni ba Pierre na ba Rufonsi bari guprotokora ati ubwo ni ba Jean Pierre na ba Modeste nibo bageraho ngo Yesu aravuga ati hari imbaraga imvuyemo ikora ku muntu udasanzwe akorewe ibidasanzwe ngo umugore aravuga ati nshinde ni ugupfa no gukira ninje ugukozeho narindi mu rugo numva ko hatarakora amasomo numva ko hatarakora amakorari
numva ko hatarakora kuramya no guhimbaza numva ko itegeko riyo bari juru rivuze ngo harakira ugukozeho harakira ugizute ugukozeho batitaha ngo madama baratashe batese kutashe mbere y'abandi ati namenye gahunda z'ijuru abandi bari kweye yabariyo bari muri baduri bara mara bara oyba ravuga ati murabyina murabesha uyu munsi nta harakora imbyino harakora gukora kurinde kuri Yesu arakira mushakashaka uko mwamenye ibyo mwamashima uyu munsi hari imbaraga z'Imana zirakora inikiza se harakantu nataha ntababwiye nabampemutse nabampemutse ntakababwiye we harakantu nataha fatizimbagowe bazana umurwayi bamuhetse ngwino ngo bazana umurwayi bamuhetse ndabatangariza ko kuri uyu wa gatatu harakora imbaraga zidasanzwe hari ibirakoreka hano hari n'ibirakoreka imuhira hari n'ibirakoreka muri biro kandi bikubera uko wizeye muramvugira ngo amen haleluya haleluya uza amategeko ayobora ijuru ngo igihe bageze hanze muvuge ngo igihe bageze hanze amategeko y'icyo gihugu yavugaga ko umuntu wasenye yundi inzu afungwa imyaka 10 agatanga niza hawe abahungu inzu barayurira inzu bagira ute ubwo Yesu arimo babarira rufonse mbikore ubwo Yesu arimo ngo Yesu ari nka hano hereza wabona baramushunshumuye ngo wabona umugwa batoboye inzu hejuru amategura agaramanagurika ngo bamuhereze uyu nguyu ngo aramubwira ngo wamugwayo ikorere ingobyi wigendere kwizera kwawe kuragukijije umwami adufashe kandi atugire neza karaduhereze umugisha ni amategeko ayobora iki atuma basambura inzu ntihagire uri hakandi ngere ku mategeko agenga imirire mw'iyi si bavuga ko mwe murya muvuye guhaha ariko amategeko ayobora ijuru bari mu iteraniro harimo udufi dutatu n'utundi dutsima yaravuze ati mwishaze abantu ni fe ni lo ni ruhi ni se etc nta muriro nta mazi nta mavuta nta nkwi ntibacanye ntibakaranze ngo suweze atantifu mwitegure kurya ese nta barokore bari hano bizereye mu iri jambo ngo bitegure kurya ntago mubyumvishe neza arababwira ngo suweze atantifu tugiye kurya ngo hakaba hari umudiyakoni utazi imikorere y'ijuru ngo aravuga ngo haje n'abinyabihu kandi abinyabihu bajya amafi 4 kandi ntabwo agezeyo sezerera abantu batahe wenda hajya bino bajya biki ngo Yesu aramubwira ati ntabwo uzi imikorere n'amategeko ayobora ijuru Rufonsa ararya Jean Paul arye mushumba arye na madamu arye kuko nabishimiye mwishaza abantu barye ngo abatazi imikorere y'ijuru kakavuga ati mumpa kanya nicare hano ngo Yesu aravuga ati mwihindana nabishaye iyo nyuma birabageraho mwigwanira ku ruhimbi nabishaye iyo bwira mwicaranye ngo nawe birakugeraho nawe biragira ute mubwire ngo nawe urarya mubwire ngo nawe urarya mubwire ngo nawe urarya abizeye ko dushobora kurya batere haleluya rosari mate faki ashimi urakoze mwa
ubwo ndi kuvuga amategeko ayobora iki nababwiye ko naragiye ibimasa bibiri biragira imyaka ibiri narabiguze 240 bigurisha 260 kandi amategeko ayobora isi narayubahirije ndahira za Kameruni imicaca rimwe na rimwe nkaje ndahira n'ibigori by'abantu ngo kugira ngo zibyibuhe ntizabyibuhe ariko umunsi umwe hakoze itegeko iriyobora iju tugiye gusenga kuri muhazi mbona umuntu wiremera yavuze ati kubera nkwishimiye nguhaye inka y'ibihumbi 600 mbona inka ntahiye izo nahiriye ziranga iyo ntahiriye ibiyanje Seko musadaravi ubugingo bw'ijuru mwe mwaje gusenga harakora amategeko ayobora ijuru inyuza inzira aho zitari ababyizeye muvuge ngo turayize mu mategeko ayobora ijuru bivuga ko igisambo gifatwa n'umuzamu warayemo sibyo muvuge ngo amen ariko nje naraye mu gatenga natewe n'ibisambo bibiri biza kwibibirayi bigwaniramo kugeza ubwo babigezeho kandi nje ntarimo ayo namategeko ayobora ijuru naraye mu gatenga ndataha mu gitondo ngeze ya mategeko ayobora ijuru aravuga ngo iravuze ngo ntubahane ndindabumviye ariko iyo mutambwira nari kubaca nka 300 none ubwo mumbwiye nubashe itegeko ayobora ijuru tegeko ayobora ijuru aravuga ngo nuwakwibye umubabarire mbere ya Noheri gato mfite umuntu wanyibye ari mu rugo yarabatijwe niwe undagirira none hafatanwa ibisorori n'amasafuriya 11 yanyibye amategeko ayobora isi aravuga ngo umuntu wakwibye abikuriho uko bibaye baranyongorera bati rero urakizeho kanyago afite isambi guze emiliyo uwo yarabatijwe n'amafoto ndayafite umushumba wanje ni Modeste ibyo ndi kubaganiza umudamu wanje ni inomeroze 7782 wa mu telefone uti mpakabaka aguha ubuhamya ndavuga rero kabaka ngurihishe cyangwa urakishijwe aravuga ati ndakishijwe windihisha abarahagurutse ariko nubwo utandihisha ndatahi wawe huko nutanjana bazimu bazagaruka njani wawe mujani wanje aragiraga inka zigahaga zigakamwa akavuga ati peri ntiyego mwana wanje ntaheruka kwiba ntabwo mbabwiye ngo mukome mu mashi wifashwa ntacyo ufashe va kugiti hari imana mwanyemerera nkavuga gatoya muramvugira ngo amen murayimbera icyubahiro ye amategeko ayobora iki Mufuge ngo akore agirute amategeko ayobora ijuru avuga ko nta muntu n'umwe ushobora kumara mu nda y'urufi iminsi 3 adapfuye ako singavuze musome mu gitabo cya Yona muramenya kwidusenga ifite amategeko aturengera reka nivugira ayobora inyanja Abasare bavuga ko nta bantu 400 bakwambuka mu nyanja bapietina nta bwato 14 na 15 mu gitabo cyo kuva Farawo n'amagare babagejeje ku nyanja Imana ibwira Mose ngo humura uyu munsi ntiharakora amategeko y'abasare harakora amategeko ayobora ijuru abanyegiputa mwabonye ntimuzongera kugira ute kubabona ibirenge by'abatambyi bamaze kwambuka mategeko ari mu isi amazi ntarobanura ariko ayobora ijuru amazi arobanura abisirayeli bamaze kwambuka samparire nta wuvuganye n'amazi aravuga ngo ababo ntabwo ari abisirayeli amenya n'ubwoko bw'umuntu Tegeko kwa ayobora ijuru nta gikeri kimenya amazina nimureke twige imana yacu ifite imbaraga
mwe Egiputa bohereza ibikeri byagera ku Mwisirayeli bikavuga ngo aha ni kwa Zebuloni na Nafutali, ngo aha ni kwa Yosefu mubareke bana, bano ni ubwoko butavumika. Aba ndabazi baririmbye muri shami bagere kuri Farawo ati mwabikerimwe, abo ntabwo ari ubwoko, mu isi ntibyakoreka ariko mu ijuru byakoreka, ibikeri bigahunga urugo rwawe. Kadusoze bana ba mama, ndabashimiye. Iby'amategeko atakwemerera y'isi n'iby'isi, nayo mu muryango atakwemerera. Ijuru iki? Amategeko agenga akanwa k'intare azitegeka kwica niyo zaba zihaze, niyo zaba zaraye zirarya. Amategeko agenga intare aravuga ngo umwice uzamuryejo, mwice uzamuryejo, umwirarise. Ndi kugutangariza ko hari amategeko ayobora ijuru akuyeho umudayimoni wakwirariza ngo avuge ngo azakuryejo, ko hari Imana, hari Imana imukubujije. Ntabwo ndaje mwibyo kamvuga amategeko agenga ubukwe. Amategeko agenga ubukwe bigenda gute? Umuntu agenda batasabye arahaguruka akajayo batanasabye. Nzi ko wize amategeko agenga divorce, avuga ko nta divorce y'umunsi umwe, ariko kuri Esther Imana imwishimira divorce yabaye umunsi umwe. Vashitaji wabo nzakenyuruza abami kugira ngo Rusi nta kidomoro cy'ubushera n'icy'umutobe ni ukumubwira ngo nubwo atakurebaga jayo buraca yakurebye. Ino mana ndayikuze. Mu mategeko agenga abami hima uwageze kuri stade, sindabona ibintu byangiye kuri stade ngo baje kuzana umuntu, ariko baravuze ngo Dawidi ntawuhari, imihango irabageza. Bateze ko aragiye ko atadodesheje, ati arambara ibyo mwadodesheje. Mushobora kuba mutumvisha isho nabaganije gukomera kw'Imana. Wizana amategeko y'iwanyu mu Bagesera n'abazigaba ngo uyahuze n'ibitwajemo. Ibitwajemo harakora amategeko ayobora ijuru. Kano nkakubwira amategeko yayoboraga isi Jean Pierre, indaya y'umusamariya kazi koze divorce gatanu byari bibujijwe bayigezeho bara. Ibyo simbijamo mwasomye Bibiliya, kamvuga amategeko ayobora ibisambo. Ikintu kitageze mu iteraniro na rimwe ntikibatizwe, ntigikizwe, ntikije no muri misa, nta gaburo, nta cyacumi, nta zimano, nta ntebe cyazanye gihuye na Yesu ageze ku musaraba. Arakibwira ati mvuko mvuganye na waraye he kiti natoboye amazu bagukatiye iki ati nakatiwe zero kitariko amategeko yo mu isi yo sinabaho. Koresha igijuru numva icyo ubivuze. Aramukibwira ati rero nkoresheje igijuru ntabwo urarara hano, ahubwo mukanya turaba turi kumwe hajya hino y'Imana. Kiteze ko ntabatijwe, ati ndakubatije. Kiteze ko nta cyacumi, kiti ni Yesu ati ninje cyacumi cawe. Bari kugiha nje ndashakiye. Se ko ntaririmbye ati turaririmba tugezeho nta korari y'iwanyu iruti yo mu ijuru. Ko ntasabye imbabazi se ati ndaje kubakubwirira. Ndabakubwirira ko naro. Wagenda abwira abantu ati ntimumugireho ikibazo, namwejeje, namutunganyije, agisiyo imediate nta kantu. Nta bindi ari wacu abamureguukanye ku Mana. Imana iti umuzanye he? Ati mu butware wampaye bw'uko amaraso akiza
mukijije rimwe mweza rimwe gutunganya rimwe nakusi kamwe tacyo bisaba ateze yasengewe nabahati musengero rima nta wageze no tegira musengero baramweza ubukicayeyo mwe mwabaye muri hoziya na mutari mwagerayo kubera itegeko riyobora ijuru rivuga ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iyo mana igirute iramwe mwakwihangana mugakomera imana mu mashi haramutse hari abantu bashaka kwakira Yesu batitaye ku mategeko ayobora amadini yabo n'imihango n'iki haramutse hari uwaba yaraguye mwese mwahaguruka mukaza hano tugasenga Imana abakeneye gusengerwa baze hano dusenga Imana ndabinginze kandi mwunika imitwe yanyu uwigeza akizwa kagwaze utarabatizwa mu mazi menshi aze data yemeye imbabazi hagarara mu mwanya wawe zonima Imana yemeye imbabazi nta yandi mategeko ngendegwaho Imana itanze agakiza kubuntu Zarimateso ihangana umanuke izimbabazi uzakire urakoze kuje mwana wa mama urakoze mwana Imana ikumpere desare makiadose fuka murebyo undi ukeneye imbabazi z'Imana ze undi ukeneye kugirirwa imbabazi n'Imana ahagurukaze ibyo wibye wababarirwa kakanye urakoze kuje na uwigeze akizwa kagwajwe habonetse imbabazi z'Imana hakoze amategeko ayobora ijuru wakoze byinshi ari kubabariwe ke refika de gore nawe urakoze kuje mwunika imitwe yanyu dusenga Imana turebe ko hari abantu bacika Satani Imana yemeye imbabazi kubasambanya Imana yemeye imbabazi kubajura Imana yemeye imbabazi ndikumva ngo Imana yemeye imbabazi zori mapfuka maho nawe nawe urakoze kuje Imana yemeye imbabazi Imana yemeye imbabazi ntago muri kubyumva yemereye abantu bagera kuri 60 imbabazi abantu bagera kuri 60 Imana ibemereye imbabazi bashumba muhaguruke dusenga Imana bari hejuru manuka wibaza uwo muri kumwe Imana yemeye imbabazi abaguye Imana yemeye imbabazi abasubiye inyuma Imana yemeye imbabazi abatarabatizwa mu mazi menshi Imana yemeye imbabazi karam bakumpere mikorofone maze dusenga Imana abo baramaze abana ababonye imbabazi z'Imana amahirwe y'Imana abagezeho ndabona amahirwe y'Imana abagezeho shimiye Imana ko elemasiya sinima nawe urakoze kuje tangazo riturutse Siyoni riravuze ngo mwana wanjye ubwinshi bw'ibyaha wakoze bukuweho n'itegeko riyobora ijuru wararirimba kurarwa ngwino wakira imbabazi wasubiye inyuma hari umutima uri kukuganiza urakoze nawe kuje abakuye n'abatarabatizwa mu mazi menshi ijuru ribemereye imbabazi uzikerensa ezani makiadosa nawe urakoze cyane kuko mukanya twenda gusenga ijuru rikore ariko rirakorana nabo ryishimira nawe Imana ikumpera umugisha hasigaye abantu 10 data ari kugira ngo agirire imbabazi hari abantu 10 Imana yemereye imbabazi bari kurwana n'umutima kandi nawe uri muri bo hagurukuze data kwemereye imbabazi abandi musengere mu mwuka kwanze kuza ariko Imana ntiyanze kuza urakoze kuje nawe urakoze kuje hasigaye y'umunane data yatunze inkoni ngo baratahane arana firado baratahane imbabazi zima hasigaye y'umunane abanyamwuka musenge murumva data ari gukora yemeye imbabazi ndabona undaje zefika hasigaye yo barindwi
hari barindwi data yemereye imbabazi rwose ma mbega umunsi mukuru we hari barindwi ndabona hasigayeyo batandatu kuko bane bageze hano nuriya hasigayeyo batanu maze tugahamagara Imana abanezerewe guhindukira ku munyabyaha hari imbabazi zije ni imbabazi batikekagaho ni imbabazi batatekerezaga karamema hasigayeyo batatu maze tugahamagara Imana ngaba ariya babiri baje hasigayeyo batatu urakoze ma nundi araje hasigaye babiri bagiye kugirirwa imbabazi n'ima karame uriya araje n'uriya araje karame maze iteraniro ryose mukomere Imana mu mashi kuko esene mafika de goria sira penima zari kadeba taki deba si afikarema mere umushumba umwe mikrofone ahamagara Imana ayibwire ngo zerema mbega amahirwe bantu bo mu gakinjiro n'abandi baduteze amatwi n'abandi badukurikiranye ahuri nawe wapfukama habonetse imbabazi zima nta mategeko binyuzemo nta kwinginga binyuzemo nta nkoni zinyuzemo akira imbabazi mushumba senga Imana kadusenga Imana uri data wa twese mwiza karame turagushimira urukundo rwawe rwinshi urwo wakunze abari mu isi bugatuma utanga Yesu Kristo umwana wawe ukunda mutangira kwizera wese atarimbuka uwo muri Yesu Kristo ahabwa ubugingo buhoraho turagushima Yesu ubugingo bwawe mu isi uko wemeye kuva mwiza n'icyubahiro uza mu isi wemera gucirwa w'iteka twari kuzacirwaho abari mu isi bose nubwo batakwemeye ariko turagushimira ko bakwemera bose bakizera izina ryawe wemera kuba mu bushobozi bwo kuba abana b'Imana karame imbaraga ziri mu ijambo ryawe izuhesheje umukozi kumara uyu mwanya uza atanga ijambo ryawe turagushimira imbaraga ziri mu ijambo ryawe ishinyabanga bose birebera mu ijambo ryawe bagatsindwa n'urubanza bagakenera imbabazi z'Imana turagushimira kuri umwungeri mwiza waravuze usinze intama zanjye nazo ziranze uravuze intama zawe zumva ijwi ryawe zikakumenya kandi zikagukurikira turagushimira ko wabivuze wari n'izindi ntama ziri inyuma abamama baciye imbabazi mu rwuri rero mugiye kuzihamagara zose ngo uzihe ubugingo abarindwi baciye imbabazi ngo ndetse zuzakira abashyitsi baciye imbabazi turagushimiye yose izageze ku musaraba ya Yesu w'i Nazareti aya mavi yose aragupfukamiye aya mavi yose aragupfukamiye abantu bapfukamye imbere y'amaso yawe turabasengeye turabasabiye babarirwa ibyaha byabo n'ibicumuro byabo ayamarira yabo iyo bagize n'ubupfapfa bwose ayamarira yabo n'ubugoryi bagiye bagendera mu wareba n'amaso y'imbabazi amaraso yawe nabeze amaraso yawe naboneze amaraso y'umucunguzi ayo umuririmbyi yavuze ngo ni isoko yoza abanduye ngo yeze abanyabyaha bagatungana rwose amaraso ya Yesu Kristo nabeze nabahumanure ubahumanure humanure imitima yabo humanure imibiri yabo ubemere amazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo avuye mu gitabo turishimye ubugingo kugira ngo uzahamagara amazina y'abizeye aba nabo bazumva amazina yabo bazitare bafatanije n'abamarayika n'abaserafi n'ibizima bine n'abakuru makumyabiri na bane gushimira ubwo iyi mitima urokoye kabakura mu rupfu kabashyira mu bugingo ubaha amahoro ayo umuntu wese abona yamaze kwihana ibyaha kandi ubahesha ibyiringiro batahana ibyiringiro by'imbabazi z'Imana tugukomeye amashyi menshi tugushima ku bwawe ngaba ayo mashyi yose ni ayawe kubera kuri Imana y'ibambe n'imbabazi ayo mashyi ni ayawe arokoye abantu bangana n'aba babakura mu rupfu turagushimiye ko wumvise gusenga mu izina rya Yesu umwami wacu amen amen jean paul abagira inama hanyuma muhaguruke mwese murebe
dosi karema pefa mwese muze hariya murebe uriya mugabo mukurikira uriya reka na bene data bandi babafasha mugende mu basengere mu basabira imbaraga z'amavuta barabagira inama hanyuma iterano twese duhaguruke twese duhaguruke yigisha asenge abize itegeko ribarengera bose bahaguruke abize imikorere y'ijuru bahaguruke ihangano haguruke yabaye ubishoboye ukamfatira uwo muri kumwe mu kiganza ibye abihabwe n'itegeko riyobora ijuru itegeko riyobora ijuru rikemura ikibazo cyawe binyuze mu ijuru ibyifuzo byawe bikemuke niba hari ababyizeye bavuge ngo amen bikemuke binyuze hehe data wa twese uri mu ijuru zerikani masiya defikani masiya arikani masiya fika de gore Rata kedo besinima. Karame. Urimana y'abashumba. Urimana y'abaduteza amatwi. Urimana y'Eni Hakore. Urimana ya Hoziana. Urimana ya Sharomo. Urimana ya Agape. Urimana itegeka bikaba amategeko ayobora isi amategeko ayobora imiryango amategeko ayobora famiye agendera ku mategeko yawe nonaha uyu mwanya ntiyakora amategeko yo ku kidendezi hakora amategeko ayobora ijuru Ayo kutugendeza nditugira abantu ntabwo bagira uwabasunikiramo ntabwo uriya mumama agira umusunikiramo ntabwo uriya musaza agira umusunikiramo zirima esika deko serma uriya mukobwa yabuze umusunikiramo uriya musore yabuze uwamusunikiramo bariya bana babuze uwabasunikiramo bariya bashumba babuze uwabasunikiramo ariko itangazo riturutse siyoni Iravuze ngo nonaha ngo hari abagiye kwikorera uburiri baje ku buriri batashe babwikoreye saketa sofika de conscience etakeza nema baje ku buriri hari abakecuru baje ku buriri ariko batashe babwikoreye Hari abacuruzi baje ku buriri ariko batashe babwikoreye hari abadiyabetike baje ku buriri ariko batashe babwikoreye karame